Nanjye ni mbasoza mbifuriza kugira ibi byiza kuri mwebwe mukurikira amakuru yo kwibara TV, reka mbabwire ngo mukomeze kugira igitondo cyiza, mukomeze kugira umunsi mwiza, umunsi umugisha. Abari mu gihugu cya Kongo tubabwira ngo mukomere cyane, abari kugirwa ingaruka n'intambara iri kubera muri iki gihugu, cyane cyane iri kugirwa mu ruhande na M23 cyangwa se aba barabuze abo bitewe n'igitero M23 yaba yaragabye kuri FARDC cyangwa se yaba yashotoye kuri M23, reka tubabwire ngo mukomeze kwihangana kubera ko turabizi ko igihugu cya Kongo kirimo kiragerageza gukora ibishoboka byose kugira ngo kibe cyarwanya abinyeshyamba cyangwa se aba batesha mutwe bamaze igihe batesha umutwe igihugu cya Kongo. Ndabaramukije rero mwese, reka mbabwire ngo mugire ibihe byiza. Abari mu gihugu cya Kongo, abari hanze y'igihugu cya Kongo, abatwumva mwese mukoresheje uburyo butandukanye, waba ukoresha uburyo bwa YouTube cyangwa se ari ubundi buryo ukoresha ukabona amavideo yacu, abari hanze y'igihugu cya Kongo, abari za Uganda, abari mu Burundi, abari muri Tanzania, abari mu gihugu cy'u Rwanda namwe ntabwo twabibagirwa, abari za Amerika, abari mu Fransa, ku migabane itandukanye mwese abatwumva, reka tubabwire ngo mumeze mute. Abatwumva haba mawingu munsi bishashoboka ko yuko waba uri nijoro, reka nkubwire ngo ijoro ryiza. Waba uri mu gitondo, reka nkubifuze kugira igitondo cyiza gusa, mu karere k'ibiyaga bigari tuvugana kumenyesha ko turi mu masaha ya mu gitondo, turi mu masaha ashyira nyuma saa sita. Wakibaza rero ngo tuje kubwira iki n'amakuru mu gihugu cya Kongo n'ubundi tuje kureba ngo turebe ngo M23 uyu munsi byarangiye gute, FARDC bimeze bite, SADC hari agakorwa yaba yakoze muri gitondo, ese kandi wazarindo hari ikintu yaba yakoze, nibyo tuje kubwira ubundi gatanu kuri gatanu. Nkubwira ngo kanda subscribe kugira ngo ubone uko tukubwira amakuru atandukanye neza cyane gatanu kuri gatanu. Twagiye rero muri iki gitondo tariki ya 25/2024, ni ibintu byutse n'ibicika n'ibicika mu gihugu cya Kongo, ubutayari gusa M23 niyo iri kugabwaho ibintu bikomeye cyane. Ugana uti byagenze bite? Amakuru dukesha igitangazamakuru cyo muri Kongo dukora inkuru zivuga M23 ndetse na FARDC muri gitondo cyamaze kuba cyatangaza yuko butavugana, FARDC yamaze kuba yakuruza imodoka yabo, abasirikare bakomeye cyane bavangavanze, no kuvuga harimo abacashuru, hakazamo abo mu gihugu cy'u Burundi, hakazamo abo mu bihugu bitandukanye, abo bose butuvugana bamaze kuba bakurira imodoka. Umwe muri mwe niwe yigeze gutera komite aravuga ati ese kubera iki FARDC yirirwa izana abacashuru, ati kandi mu by'ukuri yihagije nayo ubwayo. Rwose wereka nkubwire ngo congratulations cyangwa se felicitation, akubera ko amaze kuba byitegereza neza cyane. Gusa mbanje kusobanura ho gato kuri aka kantu, impamvu abacasho baza mu gihugu cya Kongo ntayindi nuko uyu mugabo president Félix Antoine Tshisekedi we yamaze kuba yavuga ko ubu igahunda afite niyo kugira ngo yihutishe intambara cyangwa se arangize intambara mu buryo bwihuse cyane. Butuvugana murabikibuka uyu Tshisekedi abivuga, yaravuze ngo ndabizi neza ko mfite abasirikare bakomeye, ndabizi neza ko muri Kivu y'Amajyepfo mfite abasirikare, ndabizi neza ko muri Rubaya mfite abasirikare, ndabizi neza ko muri Buhunde bwo nahabera imirwano umunsi w'ejo, ati ndabizi ko mfite abasirikare. Gusa kugeza uyu munsi ntago nakwibagirwa kuba nakora ikintu bita impinduka ikomeye cyane, ntago nakwibagirwa kuba nakongerera imbaraga igisirikare cyanjye. Ati rero ibyo byose mbikoze kugira ngo n'ubundi iki gisirikare cyangwa se igisirikare cyanjye mbe nizeye ko kiri sefu, nezere ko kifite umutekano. Uwo muntu rero wavuze ngo abacashuro bose ngo ni ngombwa cyane. Nanabibutsa ko tuvugana igihugu cya Kongo biciye mu muvugizi w'igisirikare cya Kongo no mu minisitiri w'intebe mu gihugu cya Kongo, yaravuze ati njyewe nyuma yo kuba nagera ku butegetsi, nyuma yo gushyika mu gihugu cya Kongo, ati ngenda abasezerana ko intambara mu gihugu cya Kongo ngiye kuyirangiza. Ahangaha niho yahise anatanga n'igihe yumva ntarengwa iyi ntambara igomba kubirangiza. Yamaze kubatanga iminsi ijana, hano bari minsi ijana, gusanga ari amezi atatu n'iminsi igera ku icumi ngahe. Aho ngaho tuvugana M23 batanze iminsi igera ku ijana gusa. Ubu tuvugana ni mumva ngo M23 abasirikare bagera ku icumi, bagera kuri 20 bangahe bavuye. Aha ngaha bimaze guta mutekereza ko ni ya gahunda yabo bamaze kuba bakwihereza iminsi ijana. Tuvugana M23 niyo bahawe yo kuba bavuye mu gihugu cya Kongo cyangwa se yo kuba bamaze kuba bamarwa no mu gihugu cya Kongo. Bitangazwa n'abayobozi batandukanye, umuyobozi wese uri gufashwa na FARDC cyangwa se umuyobozi uri muri FARDC wese gahunda afite intego nyamukuru. Nk'uko Tshisekedi bwa mbere ajya kwiyamamaza yavuze ngo ikintu afite mu mutima cyangwa se gahunda afite, intego afite niyo gutsisura M23. Umuyobozi wese wo mu gihugu cya Kongo intego gahunda afite intego afite yihutirwa niyo kuba yashyira akadomo kuri M23, kandi koko twese nibyo twifuza kubera ko umuntu abizi intambara mu gihugu cya Kongo irikomeza igira ingaruka ku baturage batuye muri gihugu cya Kongo. Ubwo rero uje uvuga ibitandukanye na M23 tuvuga ngo abakongomani nta kintu waba urimo uravuga, kandi namwe murabizi ko intambara kubera mu sezo bw'igihugu cya Kongo irikugira ingaruka ku baturage. Ubwo rero uje utaje gukura akagamba gukura abaturage mu kaga bari muri iki minsi bari kubura aba mu gihugu cya Kongo, sinzi ikintu wabuje kubwira abanyekongo. Kugeza ubu rero nanjye kukubwira ko tuvugana FARDC ubutuvugana yamaze gutegura operation yabo, ne operation bavuga ko bagiye bafata abasirikare bagera kuri batayo yose
bose tuvugana bose bamaze kuba berekiza muri kivu y'amajyaruguru neza neza guhangana na M23. Iyi gahunda bayikoze muri ya gahunda bavuze ngo ntago bazongera gutegereza yuko M23 izajya ibagabaho igitero, kubera ko murabizi iyo M23 yagabaga igitero cyangwa se kavuga ngo twebwe niko tujye gutangira igitero kuri FARDC bikarangira FARDC basubije inyuma, n'ubundi byarangiraga n'ubundi bimaze kuba byatangazwa yuko FARDC ariyo yatsinzwe, bakavuga ngo yatsinzwe kuba byonyine umuntu yafashe decision ntanga se fashe umwanzuro wo kuba yakugaba igitero, nubwo wamutsinda ariko yakugabye igitero aha ngaba yakweretse ko yagusuzuguye aba yakweretse ko gufite ubasha bwose. Niyo mpamvu FARDC guhera umunsi guhera mu kwezi kwa kabiri ndatekereza think bamaze kuba bavuga ngo twebwe ntago tuzongera gutegereza yuko stasa M23 ari batugaba igitero, twebwe tugiye gutegura operation twifatanyije n'abacasho batandukanye tumaze iminsi tuzana marabizi ko kugeza uyu munsi muri iki cyumweru tuvugana bamaze kuzana abacasho batari munsi ya batandatu mu minsi itarenze itatu muri cyumweru twatangiye. Abo rero bavuga bati twebwe twiteguye kujya tugiye kujya tugaba igitero hanyuma tuze tubabwira ngo hafuye abasirikare bangahe twafashe bangahe. Murabizi ko FARDC gahunda yabo kugaba igitero ntago bagenda ngo bagabe igitero birangire bicoho yaba aragenda bakagaba igitero niba hari abapfa bagapfa, ariko bikaza no kurangira n'ubundi abasirikare bafashwe bugwate cyangwa se bagiye kujyanwa mu gisirikare cya FARDC kugira ngo batange amakuru. Niba bafata ntago baraza kubarwanisha kubera ko FARDC nk'uko umuntu umwe yigeze kuvuga muri mwebwe yatanze comment aravuga ati FARDC ntago ifite ubushobozi bwo kuba yakoresha M23 reka ari mu ntambara yabo, kimwe n'uko uzasanga mu gihe bafashe intwaro zabo batazigera bazikoresha mu ntambara. Murabizi intwaro FARDC bakoresha mu myitozo yabo ni nazo ntwaro bakoresha mu gisirikare, kandi ntwaro bakoresha mu myitozo ntabwo kuba bazikoresha mu myitozo bakazijyana mu gisirikare ntabwo ari ukuvuga ko atari intwaro ziri serious. Ni intwaro ahubwo nibavuze ngo ugiye kurasa, niba uvuze ngo ugiye kurasa ubwo nyine uraze kurasa niba ikintu ruhamya ugihamye bigaragara ko ugihamije, ariko utaza gukoresha akabunda kagapupe muri myitozo hanyuma ngo nuza kujya ku rugamba uje gutinya umwanzi kubera ko wumvise akapupe. Niba ari imbunda ivuga iri serious uraza gusanga na za mbunda kisajya daherutse guhereza abasirikare be muri kivu y'amajyepfo ahangaha amaze kuba yabwiye ati njyewe namaze kubabwira nti ikintu cyose mukeneye niki mushaka, ati niki mushaka kugira ngo njyewe ntamuze tuyarangiza mu gihe kitarenze amezi atatu, ati niki mushaka kugira ngo mu mezi atatu byibura M23 ibimaze kuva mu gihugu cya Kongo. Ahangaha ikintu ashaka kuvuga ni intwaro ni ibintu byose bitandukanye, avuga ati niba ari n'amafaranga arayongera. Murabizi ko tuvugana muri iyi minsi abancashuro babayishi bari kuzwa mu gihugu cya Kongo, abancashuro bari kuza muri iki gihugu cya Kongo. Murabizi ko nko muri iyi minsi hari uwo nabonye we bagiye kujya bishyura $20,000 by'amadolari ya Amerika, ni ukuvuga ubwo umucashuro agiye kujya yishyurwa miliyoni zigera kuri 20. Ese ubwo utekereza ko Kisekedi wenda ni muntu ki ushobora gufata umuntu uri aho ngaho akaba yamwishyura miliyoni 20 wenda atazatanga umusaruro? Ni ukuvuga aba bacashuro bifatanyije na FARDC bifatanyije na SADC bifatanyije na Wazalendo bifatanyije n'imbonerakure nibo bagiye gutanga igisubizo mu minsi ijana gusa, mu minsi yatanzwe ni minsi ijana, ni ukuvuga ni intego bihaye nk'igisirikare cya Kongo baravuga bati twebwe mu minsi ijana mu minsi itarenze amezi atatu n'iminsi igera ku 10 M23 igomba kuba yamaze gushyirwaho akadomo. Ubwo ni ukuvuga muri iyi minsi ijana ahangaha ibikoresho byose byamaze kuza guturuka muri South Africa, drone zo ziracyategerejwe mu Kisekedi bwaherukayo aherutse kuvuga ko yamaze kuba yashyira umukono kuri gahunda nyine y'ubufatanye bwabo. Ahangaha bwaherukayo abahise bwa ati rero nubwo drone zitaraboneka reka tube tukoherereje abasirikare bakeya bati tukoherereze na kajugujugu, kuri inshuro kajugujugu babahaye n'ubwa mbere nari nyibonye muri intambara ya M23 ni kajugujugu nari mbonye bwa mbere haba muri FARDC haba muri Wazalendo haba n'abandi bozi inde nyine ubwa mbere nari nyibonye. Ni ukuvuga amarabizi y'igihugu cya South Africa igihugu kifite mu bintu bigendanye n'ibibuga by'indege aho barayoboye, niba bafite ikibuga cy'indege rero kirenze ni igisobanuye ko kinagwaho indege zirenze cyane. Niyo mpamvu bo bahise bavuga bati twebwe reka tukohereze indege imwe. Nawe tekereza umuperezida ushobora gufata umwanzuro ukavuga ngo njyewe ngiye kohereza indege imwe itagiriye kabiri, nicyo bivugana ko iyo ndege imwe musaruro uri butange wizewe ku kigero cyo hejuru cyane, iraza kuruta byibura ya drone ya indi wenda ishobora kuba nk'icumi, iraza gutanga umusaruro kuruta za drone zigera ushobora kuba zigera mu 10 na zingahe. Ariko iyi ndege nawe utekereza umunyeri musirikare ushobora kuvuga ngo nize neza ko iyi ndege ninyikohereza iraza gutanga umusaruro kuruta kukohereza na drone zingahe. Nawe utekereza ibi ngibi ntabwo bikuyeho gahunda ya drone zigera ku 12 guturuka muri South Africa. Iminsi mike ya niyo nkuru nanjye mba ndikureba 5/5 ngo ndebe niba koko iyi drone igihe yahagera iya mbere igihe izagera mu gihugu cya Kongo nzatubwira ngo bimeze bite. Mbibutsa ko tuvuga ni drone nubwo zitari zaza, ndabibutsa ko tuvuga na hari izindi zigera kuri ebyiri zari zaje ari eshatu zose ziri mu gihugu cya Kongo ku kibuga cya Goma, ariko kugeza ubu mpora mbabwira ko uyu munsi hari gukoreshwa drone imwe yonyine, hari gukoreshwa drone
ariko nayo nakubwira ngo yahabije M23 ku rwego ntarigera mbona, yamaze kuba yahabye M23. Niyo mpamvu FRDC yivuga ngo reka dutegereze twe tubitse drone ebyiri, nitumara kuba tubitse byinshi tumara kuzana za 12 zacu tukaba tugira 15 zose nayakajugujugu 13 tugashyiraho za zindi enye guturuka mu gihugu cya China zasukoye tukazishyirira rimwe mu kirere cya M23. Bati ndabanye nashidikanya ko bizaba ari byaherezo rya M23 ngayo nguko. Reka mbabwire rero ngo mukomeze kugira ibihe byiza kuri Kwibara TV, turakomeza tubarebe ngo nahe makuru agezwe gusa. Icyo nanjye kubwira nuko tuvugana FRDC yamaze kuba yashyiraho imisi ijana gusa yo kuba barangije M23, niyo minsi bihaye. Ubwo twebwe turaza kureba ngo tubare tureme ese ku munsi wa mbere habaye iki muri ya gahunda y'iminsi ijana, ese M23 yabaye yabuze bangahe, ese FRDC yabayishe bangahe. Ubwo nibyo tugiye niyo kampanye tugiye kujya tubakorera tubabwira ngo byagenze gutya muri ya minsi ijana, uyu munsi yavuye abangaha gutyo. Ubwo mukomeze mugumane natwe mube hafi yacu, amakuru yo muzajya mubyabana 5/5 uko bwije n'uko bukeye. Mukomeze kugira ibihe byiza, twihanganisha abari mu gihugu cyangwa tubabwira ngo umunsi umwe iyi ntambara ntitubizi ko izarangira. Bye bye.